nongeye kubasuhuza mwe mwese tubana kuri no mirongo migari nyuzwa kuri ya politiki bigezweho ndetse n'ibikomeje kugarukwaho hirya no hino mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari ndetse no ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira a Demokarasi ya Congo FARDC igisirikare cya leta ya Congo gikomeje intambara ndetse n'inkundo ridasanzwe kwisubiza ibice byose inyeshyamba za M23 zafashe mu mirwano yatambutse ko kugeza amaginga ya munyengero z'agace ka Kicanga akomeje kumvikanira sana rikomeye cyane aho igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo gikomeje kwifashisha intwaro ziremere ndetse n'indege z'intambara izo mu bwoko bwa suko ya 25 ibyatumye M23 yongeza ibindi ibyaro byo muri teritwari ya Masisi nkuko tugiye kuba turi birebera hamwe ni mu mirwano ikomeye cyane kandi ikomeje kumvikana mu bice FARDC ikomeje kugenda ivugwaho kiri kugenzura muri rusange umunsi wose FARDC yifashije indege z'intambara za suko ya 25 bifaro by'intambara ndetse n'intwaro ziremereye mu gusuka ibisasu ku rindiro bya M23 gusa kandi danirwa kwirukana babarwanyi buriya mutwe muri Kicanga nyuma y'imirwano kandi yabaye ku munsi w'ejo wa gatatu amakuru avuga ko gugica munsi M23 yigarundi imidugudu yo muri Masisi ndetse kandi amakuru aramutse mu gitondo nuko mu bice by'inyengero bya Ndondo ndetse na Kitobo ni muri sheferi ya Bwito gana Rugarama hakomeje kumvikana imirwano idasanzwe ndetse nkuko amakuru dukesha imboni za radio Kapi umuryango wayo mbyikomeje kugenda bigarukwaho ni mu mirwano ikakaye cyane kuko ibice byose bya Ndondo ndetse na Kitobo na mutwe agira kuba habarizwa n'ibitwaro biremereye FARDC ikomeje kwifashisha mu rugamba ni mu gihe kandi inyeshyamba za M23 zikomeje gushinzwa kuba zaranze gushyira mu ngiro ndetse no mu bikorwa ibikorwa byose bibasaba kurekura ibice byose bigaruriye hereye kuri Bunagana imaze igihe kinini cyane mu boko inyeshyamba za M23 kuko amezi umunani ari gukabakaba agace k'umujyi wa Bunagana kari kugenzurwa n'inyeshyamba za M23 n'ibice kandi byaje mu maboko y'inare za Sarabwe cyangwa Sereryo de Sahabwe nk'uko bakunze kwitwa ku butaka bwa Kivu ya ruguru tariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu Perezida Kisekedi akomeje gushyira imbere imbaraga zikomeye cyane ndetse no kwizera ubushobozi bw'igisirikare cya munani gikomeye ku mugabane wa Afurika ariko kandi cyananiwe gusubiza inyuma abo bakunze kwita agatsiko k'amabandi akomeje kugenda kabafatana ibice bigiye bitandukanye muri rusange nyemerera niba ari ubwa mbere tubanye kuri no mirongo migari nyuzwa amakuru ya politiki bigezweho ndetse na byinshi bikomeje kugenda abivugwa nyemerera ukore subscribe njire mu muryango mugari w'abadahwema kubana natwe ku makuru nka ya politiki ibyo dukomeje kwimbikaho ndetse n'ibitugaruka umunsi ku munsi kubigezweho hirya no hino mu karere ndetse no ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira a Demokarasi ya Congo inyeshyamba za M23 zikomeje kubera ihurizo rikomeye cyane igisirikare FARDC cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu rugamba bakomeje kurwaniramo mu bice ndetse n'izigiye zitandukanye cyane ko igisirikare cya leta ya Congo FARDC batari bonyine mu rugamba bakomeje gufatanyiriza hafi imbaraga ndetse bakomeje guhuriza hamwe mu rungo w'imbaraga zikomeye cyane mu kurwanya ibikorwa byose bya leta by'umwihariko kandi dore ko kugeza amaginga ya igisirikare FARDC cya leta ya Congo gikomeje kwisunga imitwe isanzwe izwiho ndetse ivugwaho cyane guhungabanya umutekano ibyo byose bakabihuza ikigo mpuzamahanga kigenga cy'abacancuro mpuzamahanga Wagner Group bifashije mu rugamba bakomeje kurasa nyamara kandi kwigarura ibirindiro byose bya M23 bikaba bikomeje kubihurizo rikomeye cyane muri rusange uko dukomeje kugenda tubigarukaho biratangazwa ko imirwano ikomeye cyane ndetse n'amakuru mashya aturuka ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Congo avuga ko umutwe M23 wamaze kwigarurira indi midugudu muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ni kuva kandi ku munsi wa kabiri w'iki cyumweru FARDC bambari bayo basubukuye ibitero ku bido by'inyeshyamba za M23 bitandukanye mu rwego rwo kugerageza kwisubiza umujyi wa Kicanga inyeshyamba zimaze iminsi izigaruriye muri rusange biratangazwa ko uduce ndetse n'imidugudu mishya yongereye kuduce M23 iri kugenzura ni Mubukahe Kyumba Sabio Kihonga Kitobo ndetse n'imisozi ya Nyakabindu muri Masisi naho kandi harimo uboko inyeshyamba za M23 nkuko dukomeje kugenda tubivuga muri rusange agasozi akanya kibingu gakomeje kubisa isi banonditse n'irasaniro dore ko ingabo za leta ndetse n'imitwe itwaje intwaro bivuga ko bamaze kuzenguruka kano gasozi no kurasa bikomeye cyane ku bice bya M23 ndetse kandi Ndondo na Kitoboho haramukimirwano idasanzwe dore ko muri bice bya sheferi ya Bwito gana Rugarama hakomeje kumvikana irasaniro ndetse FARDC ikaba amaze kwashinga ibibunda biremereye bikomeje kurasa hose ku birindiro by'inyeshyamba za M23 FARDC kandi ikomeje gutangaza ko abafatanya ibikorwa by'inyeshyamba za M23 igihe kigeze ngo bacibwe
bacike intege kuko leta ya Kongo ikomeje uko ryo bwabaga mu mbaraga zidasanzwe zo kwerekana ko amahanga akomeje kubaterana nyamara kandi mu gihe bo bugarijwe ndetse mu gihe raporo zikirwa hanze n'iki gisirikare cya Republika ya Demokarasi ya Kongo zigaragaza ko batewe n'u Rwanda ari kwitwaje inyeshyamba za M23 cyangwa se rwihije inyuma y'umutwe w'inyeshyamba za M23 byo nibitangazwa n'abakuru operasiyo muri Kivu ya Ruguru ndetse na President Felix Tshisekedi ubwe natinya gutangaza ko bagabwe hibitero ndetse bagaterwa n'igihugu cy'u Rwanda ibikandi umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda General Ned Rwivanga ndetse n'umuvugizi mukuru wa Guverinoma y'u Rwanda Madame Yolande Makoro batangaza ko icyambere gikwiye kwibagira mu mitwe y'abakongomani ari izimvugo zihembera urwango ndetse kandi zihembera intambara kuko kugeza amakinga ya u Rwanda rugaragaza ko n'ahantu ruhuriye n'ibibazo by'umutekano muke bikomeje kumvikana ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo cyane ko ibi bibazo ahanini biba bishamikiye mu kuba bivugwa hagati y'abanyagihugu ndetse na leta y'igihugu cyabaho kugeza amakinga ya leta ya Kinshasa ikomeza guhakana ivi inyuma ko inyeshyamba za M23 zaba azigizwe n'abakongomani bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda ahubwo bagaragaza ko hari agatsiko k'abanyamahanga abakubutse mu bice bitandukanye hirya no hino mu karere bakaza kwigabiza ndetse no gucamo Kivu ya Ruguru ku butaka bwa Kongo nyamara ibi byose bikomeje kugenda byamaganirwa kuri nk'imvugo z'urwanga hanini zikunze guhembera ndetse zikunze kubaho gutuma habaho ibikorwa bifitanye isano n'umutekano muke bikomeza kugarika imbaga nyamwinshi mu baturage b'abakongomani mu gihe kandi leta ya Kinshasa yo ikomeje kugenda igaragaza kirajwe inshinga n'ibi bikorwa by'imirwano ikomeye cyane aho bakomeje kwamaganira kure kuba ingabo z'akarere zafata ibice byose mu vyendo kwari kugenzura ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo ni mu gihe kandi umuvugizi w'igisirikare cy'umutwe w'inyeshyamba za M23 Major Willy Ngoma imerera mbere yuko dukomeza ibyaha makuru adasanzwe agize politiki y'akarere ndetse n'ibikomeje kumvikana ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo niba ari ubwa mbere tubanye kuri ino mirongo migari inyuzwe ya makuru ya politiki unyemerere ukore subscribe yinjire mu muryango mugari w'abadahwema kubana natwe n'inkuru nk'izi za politiki dukomeje kwibandaho ndetse no kugarukaho ne mu bitero bidasanzwe kandi FARDC yubuye ku nyeshyamba za M23 bigamije kwisubiza ibice byose byafashwe mu rwego rwo gushimisha president Tshisekedi wifuza kandi kongera kwereka abakongomani kashoboye mu gihe kandi urugamba rwo mu burasirazuba bw'igihugu cyo rukomeje kugenda ruhindura isura umunsi ku munsi kugeza amakinga ya inyeshyamba za M23 mu bice bya Namugenga ndetse na Mukarange ibice bya Shengero ndetse na Kabindi akomeje kugenda agaragana imirongo miremire y'igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo FARDC ni imirongo kandi idafite ikindi gamije uretse kugaba ibitero kuri bino bice ndetse bakisubiza bino bice bikomeye cyane kugeza amakinga kandi ku bindi by'inyeshyamba za M23 komeje kumvikana urufaya rw'amasasu ibi byose birakorwa mu gihe kandi President Felix Tshisekedi atangaza ko akwiye gukoreshwa imbaraga zo murengera kuko FARDC ihabwa buri kimwe cyose gikenewe ngo yitware neza mu rugamba cyane ko igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gihabwa ibikoresho bigezweho by'intambara sibyo gusa kandi biratangazwa ko leta Kinshasa yahisemo gukoresha ingengo y'imari agahishyi k'amafaranga nasaga miliyari 11 z'amadolari y'Amanyamerika n'ibitero bidasanzwe kandi bigomba siga M23 by'umwihariko ndetse byimase yo yirukanwe ku butaka bwa Repubulika iharanira a demokrasi ya Kongo igisirikare cy'umutwe w'inyeshyamba za M23